acha tuendelee na programu zetu, acha waweze kutuburudisha kwa nyimbo za watu wote kama Kisimba, alafu tuendelee na zingine programu. Haleluya, amen, amen, amen. Ijawe mu kwitumia abantu bose niyo mpamvu tuba tuyiririmba kugira ngo dufatikanye namwe abakecuru n'abasaza abatari abakorari. Niyo mpamvu nimwe impamvu zanyu muhaguruke revera. Okay, baravuze ngo tugiye mu mukunga ngo nyine bazaba bareba ahubwo bashakira iyindi hirya tufatikanye namwe. Niko bimeze. Ndabona bacuranga umukunga, dukomeze. Asante, haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Msamu ni vigano. Haleluya! Haleluya! Bwana sifiwe! Bwana sifiwe sana. Amen. Mugeruri ni mwiza ba. Umugeruri ufite amavuta. Ni mwiza bikomeye. Bwana sifiwe sana. Amen. Msamu ni cyubahiro cy'Imana. Haleluya. Anga haleluya hanyuma ubwishambo rimwe nije ku mutima. Tuzamure cyubahiro cy'Imana. Haleluya. Haleluya. Tugiye kumubariki. Tugiye kumubariki. Mutima urambye ngo ugure igitenge cyiza. Perezida bose nazo ukidodesha. Kucyumweru uzogisenga nawe. Ngiye kubishika kina mama Grace ali. Kucyumweru igitenge azogisenga nawe. Yoso mu byazo kwa gani yavuga ya. Manje rero. Naje zamuye igitenge. Undi nawe patwaraza ukora ntakora. You are
bose Imana ugumugisha cyane bazamutse kabisa ariko n'umunezero amen ko turashima Imana kuko tukiri bataraga ubugingo busa asifiwe abindi cyane bari batana bindi bintu bitari ni politiki ko turashima Imana asifiwe Yesu none rero waza kuzamuka pole pole umwanya muto wenda ntekereza tuzafata umwanya munini niturangiza ucurange kabazi kwanza ubona guturuka muri ako kagaro wacuranga niturangiza twishimire Imana asifiwe uzire Imana uko uzumva kugira ngo uheshe Imana icyubahiro kandi utekereza icyo Imana yagukoreye tuzamurire icyubahiro tumumenyereye hariya ko turagira ngo tumubone tukamubura hariya kubera ko habaye guherera tuzamurire icyubahiro sinanabonye ahantu ahagaze nabwo mushaka nkamubura tuzamurire icyubahiro amen wenda bazamura amaboko turebe ko mukiri makuka haleluya haleluya urasubira ducurangire bukeya niturangiza zitanga umwana utekereze ku cyo urimo gukora ushima Imana bivuye ku mutima ngafura barikiwe sana dakika mbili yego papa
bugingo buzima abo bose baratashye iyo ni uhakika wako ibyishimo kuri bagenzi ibyishimo kuri bagenzi imitima yawe biteguye kwambikwa amakamba wera wasiraye ibyishimo kuri bagenzi banuka kukokera ngo hindure imitima yawe iraruhutse biteguye kwambikwa amakamba zina gawe hafi mu izina rya Yesu